gusa ndabiyamye nkibagiwe na bari aba lesbienne ngo ni ba DJ Brianne bari nabo ndabiyamye nigeze kumva muri comment ngo kicyasaze arabona se ngiye narasaze we ningaragaje amafoto ye sibyo ari mu lesbienne ari guhuza ibitsina ari gatana indimi Brianne DJ Brianne uramuze koko uriya ni umutinganyi ruharwa atingana n'abakobwa bagenzi be kero naho kugira mwemeze azibesha ngira mvugeho nzahita mwemeze video na mafoto nzahita mbikubita hanze yega nje ubutinganye bwanje ndabwemera ndatera nka naterwa kandi iyo yengombwa ndanapfubura Ddumba icyo namukundiye afite iminwa myiza afite amaribori afite ibyiso byiza wayabonye se yigeze bikwereka cyumva ariko Ddumba afite ibinwa byiza sibyo afite namaribori ukumva afite n'ibyiso byiza afite no muntege heza afite umubiri imari ujega for ngo rero sinzi impamvu wewe uri gutinda kuri ibintu nange ndagira ngo azasange nta nimeze neza tu sibyo mezeza hano hose sibyo nange ndi kugitaho aki kintu azisiga ni mukorogo ko mukorogo rwose ntaga ari fresh Asa umuntu umugabo akunda umugabo mugenzi we none se imyemerere yanjye irabinyemerera kandi kindi so karakterizanye ndetse bese uko nteye umubiri wanjye sibyo ntago nkunda abakobwa kuko abakobwa ntago ari fresh ntago baba ari too much ntago njye nakubwiye ko abakobwa batigezweho kuri njyewe sibyo njye ndi satani kayose ntago ndi karabo kimwe ukora n'ubundi ni ibya satani ntago wako ibi bintu ntago ari iby'abantu Yes, reka mbasubize ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza ndetse no gukomeza kugira umugisha mu byo mukora byose kubera ko ibyo mukora nibyo bibatunga natwe byadutunga cyangwa se bigatunga n'abazadukomokaho muri rusange reka nsuza abantu bari mu Rwanda aho twe dukorera nsuza abantu bari mu bihugu bitandukanye bihana imbibi n'u Rwanda nsuhuza abantu badukurikira bumva ururimi natwe ubwacu tuvuga ari urwo rw'ikinyarwanda haba harimo nk'abatambukanye bitwa abarundi haba harimo abanyarwanda baherere mu bihugu bitandukanye by'isi cyangwa se by'ibura tutajya abantu bo muri Canada abantu bo muri South Africa abantu bo muri UK cyangwa se muri United Kingdom ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye nge nitwa Mumvire Jason nige mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye ndetse ninge muzajya muhora muri kumwe nawe igihe cyose aka kanya mubona turi kubona umuntu kuri kamera yacu uri kwitera ikintu kitwa ngo ni foundation cyangwa se ngo ni maquillage niko babyita ubona ko rwose arimo gushyira akantu k'umutuku mana yanjye akantu k'umutuku kumunwa yishyiraho utuntu tw'uturungo akabika yambaye ishati nziza rwose ikeye cyane mbona iriho ikarita ya Afurika ndetse n'utuntu tw'udupupe ubona ko tugaragaza Afurika uko iteye yambaye ipantaro ya deshire ndetse n'inkweto nziza cyane rwose ubona ko yamuhenze nikwe ntago urasoza birimo kabisa naca kubuza kumvugisha ndakwiteguye nani kamwegere kugira ngo tutaza kubusanya mu magambo nese kuri umugira defo yo gutungura umuntu bino bintu mba nkora biba akazi kanjye kandi mba ngira ngo uwo nihebeye azasange imeze neza fresh Ddumba nawe urabizi kandi ko ari umuntu nzi ari umuntu udufitanye urukundo just right now
niyo mpamvu uburi kwitegura Ddumba. Ya, ngomba kwitegura Ddumba kuko niwe mfitanye urukundo nawe kandi kindi. Namutse ndamutera kandi nava hanze akasanga kugaragara fo ntago yanyiteza nawe urabizi na. Ushobora kubuzi no kwitera makeup muza busamwe na muntu uje bigutera mba ndi mu kazi kose kandi urabona mba ndyoshye sibyo burya iyo urumuge abo twita abatinganye sibyo ubugomba guhora uriswaga sibyo uriswaga gere abantu bakabona nyene kuri proud nyene y'icyuri cyo bakabona nyene kuri proud nyene y'icyukunda sibyo nk'umuntu nyene uri feeling yabyo tu sibi bintu bimaze mu gihe kingana gute. Hai, wewe bivi ngingi baze n'imyaka itarenze cyane. Itanu. Aribwo natangiye kubigaragaza fresh. Ngaragaza icyo ndicyo. Kandi kindi manya neza ko na ubwawe urunguru umunyamakuru umuntu yana. Bwo cyafite utundi turungomba kwitera. Mba ndi mu kazi kandi kindi. Erega none se icyambere cyo gemba ndi ku isoko sibyo? Mba ndi ku isoko kandi ninge musoro ugezweho mwimisi. Ugomba kubatera kandi burya ntaraza mwibi ngibi ngo ngaragare gutya. Murapfura dafura. Ufite na verine? Sosho na se. Gifite verine mani kandi urabona ko abakobwa baratubesha sibyo? Abakobwa baratubesha ngo babitatse sibyo? Bigize banyamwiza ariko umva kandi ari banyakatsi. Mu byukuri kaga abakobwa bimi abakobwa bo mu iminsi ntago bakigezweho sibyo? Hagezweho ubutinganyi. Bakavuga ko abakobwa bo mu iminsi batagezweho. Ariko bakiryoshye ntago bakinyara. Ubundi hasigaye hanyara abagabo mani. Sinabagabo baranyara se. None se navyo baruzi. Nzagukupitura yo kutanyara. Yo saba. Cyandi umva ngize so na. Nagukupitura. Ngo iki? Wewe mbwira nzagukupitire sibyo? Nzagukupitire uri yo kutanyara sibyo? Nese wabutse nakundiye Ddumba. Wese ku muntu kwitera w'imanura cyane kandi mbona bayitambika mu misa. Oya, yebi we nagunyigisha kandi kindi. Ubumenye ibyawe n'urugo rwawe. Nese ubundi wewe mbyira ikintu kiguzanye muri aka kanya kuko ngiyewe ubununguye sibyo? Ubununguye no kuguhuna umwanya urawishyura kabisa buriya niko nabaye ngiyewe ntago nakubeshye. Ese uba wumva uri mwiza? Nese mwana hari udusana mu Rwanda manye ubundi ku isi. Ninge mutinganye ruharwa unagezweho. Ugomba gupfurura abapfuye sibyo? Kandi sibyo kubyo nabirenze. Ndi kwitegura umu girlfriend wanjye bita Ddumba. Uburamutegereje? Mwanya. Namutegereje bimwe birenze kubikeka kandi ku rwego rwo hejuru. Nese ubwo ndavuga iki? Mvuga igifaransa. Ese ko hari ukuntu umuntu ajyaga yitegura umuntu ugasanga yamaze gukora agasitoke, yamaze gutegura kado, yamaze gutegura buri kimwe cyose gishoboka. Uwo mwiteguye ute? So, aho ubona nagiye muri shop naguze ururabyo. Kandi kindi naguze imiti y'agaciro. Ifite agaciro ka miliyoni 3 z'amanyarwanda. Ya mafaranga subwo rafite reka iyo kujya utubeshye. Nese ubwo urabona ukabona ngiye. Bagurishije isambu yiwanyu. Oya, singomba kugurisha isambu, sibyo? Ngiye ndi umubusinessman, sibyo? Yego. Ndi umubusinessman, nta mpamvu yo kugurisha isambu cyangwa ngurisha ihene twa dutungo tuba turi mu cyaro, sibyo? Ngo bikunde ngo nitegure Ddumba kugira ngo bizakunda nkunde. Oya, Ddumba nawe arabizi ko hari hose mana arabizi. Sinavuga byinshi kabisa nawe arabizi. Arabizi ko ndi pose kandi arabizi ko njya mutera no mu nzozi kandi nawe arabizi. Ahubwo rimwe tuzamuhamagara mu gihe uti Imana ikiri gute se? Uri kumva ubirimo neza se? Reba ubwiza mani mpamagaze mani wewe abyihore ubundi tuzi makanya mbanze ngiye nigiteho ariko ntibikubuze kumva icyo ushaka mani. Ngiye ndakwiteguye nubwo wanunguye nawe ifite gahunda yo kandi wabona ndabunsi no kwa gatanu mbanze bagiye no kugusohokana. Oya, na nirinda kumucinya inshuro nyinshi ariko umucinya iyo bibaye ngombwa ndamukata iyo bibaye ngombwa ndamukata sibyo? Iyo bibaye ngombwa ndamukata nkamukwepa nyine nkahita njya kubisohoza nawe urabyumva. Ubu maze kumucinya inshuro zingahe? Maze kumucinya nk'inshuro zirindwi ariko azihangane. Azihangane ndabizi ko ajya mbabarira rimwe wagurumanye. Mba ndi mfite ubushuhe bwabo ndi butagata ku rwego rwo hejuru. Ku rwego rwo hejuru hahandi. Nese ko menyere ko abantu mufite amafaranga mujya no muri salo bakabatereza make up. Ko mba mbyishobore. Yego mani bantu nabi ndabizi.
ariko rewe uburyo ndi kubitera bro reba nawe nimbushira mugaciro sibyo nge ntabwo bafite ngo nokuru umunyamakuru sibyo ndabizi ko amanyamakuru mugenda na kamera sibyo man mugenda na mikrofone sibyo aho mugeze hose sibyo wowe ufite iki eh ngewe ico ngendana na dikizi yange urikumva ico ngendana mu butinganye bwanje nese waruze kugendana iki ega ngende umusore w'uburangaye nange ugezweho byonyine izi fresheri ubu tuvugana wenda mutumbye ngo zinteri sibyo ni wabona amafaranga abikose bivuga ngo urahenze ndahenze ku rwego rwo hejuru nese urabona nkiritse mane nese ubwo urabona uzanye babakobwa bya bita nasi muratera burya nese usho nasi mane ega mane ngewe ubundi ngewe uzi gahunda afite se cyambere cyo impamvu ituma nakora bino bintu yego ni impamvu imwe Ddumba icyo namukundiye afite iminwa myiza afite amaribori afite ibyiso byiza wayabonye se yigeze bikwereka cyumva ariko Ddumba afite ibinwa byiza sibyo afite namaribori ukumva afite n'ibyiso byiza afite no mu ntege heza afite umubiri mari uje gacega fo ngo rero sinzi impamvu wewe uri gutinda kuri bintu nange ndagira ngo azasange nta nimeze neza tu sibyo mizeza hano hose sibyo nange ndi kwitaho aki kintu nazisiga ni mukorogo ko mukorogo rwose ntago ari fresh yesu burasoza ryari zino makeup kugira oya genda hari wewe mbaza buri kimwe genda kwiteguye sibyo ndakwiteguye kandi kindi ndateganya ubu ndimo kwitegura ubukwe hagati yanjye na Ddumba sibyo Ddumba ndagira ngo musezeranye ko hari hose mukunda cyane mbese muza ku mutima ubako tinya umuntu mbanarakunze sibyo tinya umuntu mbanarakunze nyiri mu nda ya mama ariko mana wamukunze ibaza umuntu mbanarakunze nyiri mu nda ya mama ariko asa umuntu umugabo akunda mugabo mugenzi we none se imyemerere yanjye irabinyemerera kandi kindi so karakteri zanjye ndetse mbese uko nteye umubiri wanjye sibyo ntago nkunda abakobwa kuko abakobwa ntago ari fresh ntago baba ari too much ntago nge nakubwiye ko abakobwa batigezweho kuri njyewe sibyo nese nta mukobwa ujya ubona akakubwira ko wenda gukunda cyangwa se hari n'ubundi buryo wenda byakunda wenda nawe mugakundana so bijya bibaho ko abakobwa ujya bambwira ati mani ngo ngiye ngo naragukunze kumva ngo ariko ngo njyewe ngo sindamenya ngo icyuri cyo ngo hagati aho ngaho ngo ndashaka ngo tugirane ngo home nguze kunsura ngo muri geto ase kara ndashaka kugira ngo ucimaka uyu muhungu niyo yobye eh uyu muhungu niyo yobye nguyu bajya bavuga ngo abantu baragwa uyu yagushije amazuru ese wagushije iki iminwa ese wagushije iki ko mbona aho ubwo wari wagushije iminwa cyembizo kuri cyembi kubona ibintu ari kwikora umuntu ibi bintu ari mu natangaye nge hari ikintu ushaka kukubaza reka ngushakira gatebe yavuze ngo yitwa nde akira gatebe hano bagatebe hano mbaze icara kandi n'uyu muntu ugatebe ajya muniza gatebe aho sibyo eh yembanze ndebe mvugane n'uyu muntu gatebe kuri pe ngiye numiwe amazina harya ngo yitwa Kayus muningo ni Kayus zime satani ngo ikingo satani niba nahi byandirimo ngo ni satani kanyoko nibiki mani uburi muratwika cyangwa uyu bintu burimo nibyanyabyo kuko nta nubwo ubwo abangaba niba bandi bigize abatubuzi abangaba niba bandi bigize abatubuzi bigira ngo barasenga sibyo ubwo yigize pastor wete maze nkubaza ibintu urimo ngo ukunda ngo Ddumba nahoze numva ngo Ddumba ngo ibikire bitse Ddumba umukundira iki Ddumba ko ari umuhungu mugenzi wawe mese nimba ari umugenzi wanje kandi nkaba Ddumba so umuhungu mugenzi wawe nkaba ngiye mutera mu nzozi sibyo umutera mu bikize nta mutera mu nzozi none se urashaka Ddumba muzakora niki wa muse uwo ndabona cyane namase we reka mbanze mubaze Ddumba uragira ngo muzabigenze mute Ddumba mbanze usobanurire buretse ibyo bintu byo kwitera Ddumba uragira ngo muzakora iki tuzakora igikwe igikwe umva mbwire mutera mu nzozi turumvikana mutera mu nzozi twavonye kuri telefone we na Ddumba mukora ubukwe yego ko ubukwe gusa arongore hehe ufite aho barongora nzamurongora nyine so wundi muhe bakoze ubukwe Ddumba yaba ari umugabo wawe yaba ari umugore wawe mwabukora mu buhe buryo uburatera cyangwa uraterwa ngiye bahe ngombwa ndatera nkanaterwa
ariko ubu tuvugana Ddumba neza batera hehe ubundi bagutera hehe uri inkoko ufite igitsina gore asubundi bagutera enda kubaza ngo bakwita ka oya reka maze ngire reka mubwire hano utere nari nari yumba umva mubwire nari yumanganyije bagutera henda kubaza bantera hani inyuma inyuma he kabuno aho bitumira none se wazi ngo ni hehe vuna muhete bivyo bidize wewe wakubaza wowe ubunaga ubu ngubu nawe nagutera urebye nabi ukona nawe ndabona urumwe muone umva ngubwire wowe rero mbazo ubundi uri umuzungu umva mbanze ngubwire kandi abazungu nabo ngo baranyara cha muzira y'Imana abazungu baranyara niyo Imana umva mbanze ngubwire wowe va muri ibyo bintu hindura ibyo bintu sibyo kuko ibi bintu urimo ntago bizakugwa amahoro uri umuhungu kwiye kuba washatse umugore ukabyara abana none ibintu wirwa urindagiramo urabona utararindagiye utari mu bihe by'akarindagiye umugabo uyu nari kwisiga uyu ari mu karindagiye neze ntumureba kanga ararindagiye ubu so ndagira ngo bantu banje mudukurikije ibi bintu nyamara abantu bihaye ntago ari byo si mu ndebera mwe njamvuga reba bimwe njamvuga sibyo uyu yabuze icyakora ubwo ngo afite urugo ngo afite umugore ngo hagiye gukura kuza nimba no uri muri bene babo bafite abagore babo ukabimbyira nkabimenya nkagira icyo ngufasha ukareka kwigusebera wowe urambira ngo mve mu byanjye gute se mani ndebera kintu kigabo wowe urambira mve mani am satani kayose gende satani kayose ntago ndi karabo kimwe ukora n'ubundi ni bya satani ntago ako ibi bintu ntago ari by'abantu Yesu ntagaze ko Imana ibaho none si Imana si yaturemye Imana kandi reka mbabwire Imani ibibi ijambo ry'Imana rya rivuga ngo Imana izaza ntizaceceka. Hari umunsi Imana izaza kandi umujinya w'Imana. Hari abantu uzageraho rwose ukabarindimura. Abantu mwasomye Bibiliya, wasomye amateka y'Isodomu ni Mugabo njya mubona hijya no hino ngo ari kubyiriza, sibyo? Yigize umupasiteri, yigize umukristo, sibyo? Ubwo ari muri bene babandi baza basebya abantu, urikumva ngo bave ngo mu butinganyi, sibyo? Mani Wewe ujya kuvuga umuntu aguhitemo cyuba cyo. Bibiliya urayemera? Eh ndayemera. Urayemera? Ariko n'ubutinganyi bwanditse muri Bibiliya. Irabwemera se? Gute se? Bibiliya irabwemera? Ntabwo bwaremwe se? Eh? Ntabwo bwaremwe. Ubutinganyi? Bati Mani, ibyo bintu kuryo umugabo afata mugenzi we. Akamutinga Mani ukagira inyuma y'umuntu ukagira. Ugafata umuntu wangu uramukunda. Ukamugira mpaka arangije mpaka nananyaye. Aranyara se cyangwa arane? Oya nese kunya bitabuye no kunya wa mugani aranyara cyangwa rito ariko none yo ntambwe rero muri kunsetsa nge muri kunsetsa nyene ni ibintu iyo bibaye ngombwa oya iyo bibaye ngombwa ibi bintu mwadutsemo ibintu ntabwo muzabishobora wese washoboye iki ibi bintu mwazanye kuri social media ano uyu mukoboye rero ndabona ahubwo ariko no kunsa none se ubundi wabizanye hano kuri social media kugira ngo bigungure iki waje kwicuruza njyewe se uzikujyewe n'izi bintu byiyoroshye usko ngo bantu bahuza babano bantu baryamana bahuje ibitsina ngo akenshi indwara zino ndwara zizandura zita zibafata cyane kuruta uko umuhungu yakwandura ryamanye n'umukobwa rero abangaba nk'ubu yaje kwicuruza ubu yaje kwisoko n'isobone ibintu arimo ari gukora iby'abantu yaze yinderwamo wahitanye kumara iki hano waretse kunsakuriza ukama amahoro nimba urinda kuntu kandi afite imisatsi mizima Ah oya deka sibyo uzajya mamahoro ndatereka ngwizi kodi dore uyu ngwi ikintu cyamabaje nuko nge nakunze Ddumba sibyo ese na wundi muntu wari wese imisatsi ni perike ni so harabandi nagiye ngo ndabere kandi ndabiyo misatsi yawe mukaze muzana ibintu by'ijugano buretse ntago reka banze ndabiyo misatsi yawe ntago wewe nabonye jo bundi wifatira umukobwa karabo rero ufata umukobwa wewe wambara buretse utanyambura reka banze nyirere nshaka kunyambura ni perike birafashe we ntunyambure kuko bino ni ibintu byanjye utazakora ikosa utazakora umwambura uburenganzira reka mbikureho ubane uburenganzira n'uburenganzira hano biremeye mu Rwanda so none se urubwiye batubwire nimba itegeko ryaremewe ushaka gusanga mu Rwanda cyangwa ukabona umugenda nabonye afite amahanga nahita mutuma inkuba ikamanzika ku ishuri Rwanda ni yanambashe rega nuko njye mba niyorobeka wowe uri umuntu w'umusore uraza hano ufite ibisatsi biragera hari reka ngusunga bikiru kiri kumubaza se nuko nkeye kurusha umugore we ngo afite umugore ese ubundi uyu yarambwiye ko afite umugore nta mugore afite uyu nimba namufite nguyu urikumva nibyo ni byagaheza umuntu ariyo karakteri afite uyu mugabo urabona yarongora umugore nimba ariyo karakteri afite so bavuga byo cyangwa gufata abantu kaba uyu ntabyo yashobora uyu nguyu nibyo nimba ariyo karakteri agira intege nyese buri nimba ariyo karakteri afite ibyo bintu by'ubutinganyi
yiza kubipromoting sibyo nimba wowe ari yo character ya ufite nimba ari byo ushaka wibipromoting uri promoting ase ngo bimare iki uri murangiza urubyiruko nese wowe birakureba uri murangiza urubyiruko uri murangiza abana batoya mu mutwe sibyo hari ba Jacky zwa impango sibyo bagasuka nese Jacky zwa no bari ya buriya mu gihe mu gihe zabikora ntaga bikora ariko mubona kunza arimo Jacky zose ne waramukunze none namukunze nyari ko nabo nabashije kugira ubigende bite wakunze wakunze uyu nguyu Marina bakunda uyu muko uyu muhungu arimo abakobwa banyambo wikwangiriza urukundo rwanje na Ddumba kuko Ddumba ndamukunda birenze uko bikeka buri ziko nzanamwitangira nkapfa kubye ibi bintu mwihaye ni muzabishobora kandi Imana ni mutihana abantu n'abantu bameze nkawe ibi bintu mu promoting Imana izabatwika ni mureba nabe genda bivuze reka mbivuge mvuye mu kiganiro n'umundi ndidumbukije ariko ibi bintu maze igiye mbona ku binyamakuru ibi bintu murimo murakora nimba wowe ibyo bintu byarakunaniye kwiyumanganya bikorera iwawe mu cyumba ariko wibizana ku social media wikwangiza urubyiruko mubwire Ddumba I love you so much ntago njya nita kuba cyantege kandi sinjya nita ku bya babaswa bavuga icyo nzinzi neza yuko bano bigize abakristo kandi babesha ngo nabagaho ngo batunze ngo zabagore byahehe kandi ro kubafutya gusa ahubwo uzambyire nkurangire umugabo gupfuburira umugore sibyo uzajye ubasha gutera akabariro neza apana kuzunyinjira mu buzima uyu nguye ameze nk'abakobwa ngo ni baje akizandaya urikumva nabonyeje uno mwibasira so ameze nkabo uyu muhungu uvuye hano ameze nka zandaya ngo ni baje aki urikumva nawe yikundishijwe ntuze urikumva yagiyeho yamikubusa kugira ngo ikunde Ddumba mukunde sibyo santima Ddumba afite zihura n'izanjye sibyo burya biba biri mu bitekerezo sibyo ndakubwiza ukuri nahe kuva kera mbimubwira azatuze sibyo azatuze ntizahurire kwigufa nk'imbwa kuko ngiye nazamuka eh Jacky muhurire kwigufa nk'imbwa none se urabona uriya uzibirwa uri afite ibirwara byinshi Ddumba ndagira ngo ubyize kuri Jacky afite ibirwara byinshi afite HIV zirenze igihumbi mu mubiri we nzabasore beshi yagiye aryamana nabo ubu tuvugana bari kwa muganga bari sehashika nawe uragira ngo azakunyikire kweri inkubore wapi never kabisa ntago byakushobokana nubwo byanakunda ntago byakunda gusa ndabiyamye ntibagiwe na bari aba lesbienne ngo ni ba DJ Brianne bari nabo ndabiyamye nigeze kumva muri commenting ngo kicyasaze arabona singiye nasaze we ningaragaje amafoto ye sibyo ari muri lesbienne ari guhuza ibitsina ari gatana indimi Brianne DJ Brianne uramuzi koko uriya ni umutinganyi ruharwa atingana n'abakobwa bagenzi be kero naho kugira mwemeze azibesha ngira mvugeho nzahita mwemeze video n'amafoto nzahita mbikubita hanze bite nkubita amabanga yose abakobwa nabo urabazi se ndabazi nyene ese bwo nababura ndabaza abaryamana nabo erega ni ibintu ngewe nzimana ntacyo wambeshye erega baragiyeho barakara sibyo baragiyeho bararakara barakazwa n'ubusa ngo ufite ngo nihebeye ngo ni gute ngo umusore ngo nkuyu ngo yakunda ngo Ddumba sibyo reka mbabyize ukuri ku bantu badukurikiye muri aka kanya amazina yange nitwa Satan Kayusi muzambabarire mu nyubahiro urukundo rwa nyina Ddumba ntategeko Satani Kayusi eh ubu uri umwambari wa Satan ntago ndi umwambari nuko nitiriwe izina ry'indirimbo yanjye kandi naririmbye indirimbo irwanya Satan ibyo ngibyo bizaza mu yindi episode ya kabiri cyangwa ya gatatu ubwo rero ndumva nta mpamvu yo kuza munyinjira mu buzima sibyo wa munyamakuru we nubwo tuba duhuye gutya sibyo so hari n'ubutumwa nshaka kugereza kuri bari abahetazi ntavuze aho bari babyumve kandi baniyumve banikosore banikoreshe n'inama cye nta muntu ufite igihe bro nagiye kumva ngo kino gihungu ngo ni igicucu buri kibwa ngo uri igiki narabyiye mbibona mu makomantere man bazavuge icyo bashaka unuwanze kuvugwa heze mu ndanye kandi njyewe ntawe ndi kunamira ntawe ndi kwinginga nta n'itegeko yari hano ubutinganyi nta n'itegeko yari byemera ibyo mugomba kubimenya ndabwira bari abantu baza bandwanya mu iminsi bandwanya ngo kino ngo cyasaze ngo turi nguya niba muroze ese nimba mubona barandoze mwazanteye inkunga yo kujyana kumvura mwazampaye inkunga yo kujyana kumvura wowe kutarigeza kwa muganga nahigeze utese kandi nta kibazo mfite yega nje ubutinganyi bwanjye ndabwemera ndatera nkanaterwa kandi iyo bibaye ngombwa ndanapfubura iyo bibaye ngombwa ndatera nkanaterwa kandi nkanapfubura
kandi nababwiye ko ikintu nakundiye Ddumba mpora mbivuga buri munsi every day every time afite iminwa myiza afite amaribori meza afite ibyiso byiza afite n'inyuma heza mbese n'uruhara byongereho afite n'uruhara kuri ya ruhara rwe uzi ibintu birimo se uzi ibintu biri muri ruhara se twambaye n'uduherere Nambaye n'uduherere urabona ko ahantu hose kandi amahene arahenda cyane aya ngaya arahenda bya fo amahene arahenda aya ngaya n'amazahabu Ddumba yanyoherereje inde Ddumba bivuga ngo umubano wanyu ugeze kure kandi ndikubwira ndikwitegura igikwe nzamuterera ivi sibyo mana ibintu bigende fo Ddumba I love you so much kandi ahubwo rero mbaze iminsi mbona abantu yewe nshaka kugira ngo nibaze ubundi kuba proud yo kugira ngo ufate umugabo mugenzi wawe wumve ko ugomba kumukunda ibyo bintu si ukwangiza umuco nyarwanda so ntabwo ari ukwangiza umuco nyarwanda cyane ko hari abantu batabikunda hari nabibikunda ariko uzi ko ubu tuvugana hari abantu batingana mu ibanga rwihishwa haje nk'itegeko ryemera ubutinganyi bya nyabyo bakabare kure wareba abantu bazamuka ukuntu bangana ndababwiza ukuri usu ubu nawe ubona wajya mu ijoro mbese ubu wowe uzananga kujyayo itabise ari ryo wambonanye byanditse ugahanga se nta cyaka uri nk'umusinzi bawe ufashe wanarwanya ngewe umuntu uzambona ndi kunywa inzoga cyangwa nasinze azamane kabisa gusa nasinda muhe buryo urabona nasinda cyambere cyo nge ntago ndi kwiyahuza inzoga kugira ngo bikunde mbone Ddumba cyangwa kugira ngo bikunde mukunde sibyo ariko abantu bagomba kumenya ko ari we buzima bwanjye ubu tuvuga nahaje n'uko namwitangira ntase ngenda abona uzana mu rwarira indege so nyene ubyumve ngeze aho nafungirwa umuntu mana ngeze aho nafungirwa umuntu yega byakomeje gutumbagira wagira ngo urukundo nakunze Ddumba ibintu birenze sibyo Ddumba ndagira ngo uzabanyomorese uzabaho ukuri ubabwira uti gukunda ni icyaha uzabambwirire ko kubana nagukunze atari amakosa nakoze kandi nabo bakunda n'abandi simbabujije gukunda ariko bampa uburenganzira bwanjye bwo gukunda uwo nshaka ibyo kuza mumbwira ngo nkunde ngo abagore ngo nkunde abakobwa abakobwa barabishe babaye ibikatsi ntabwo bakinyara abakobwa b'iminsi bataye agaciro kuri njyewe ako mwiwanje bakubonye babona ko barumbije umwana iyo ibonye bakubonye babona ko barumbije umwana ibyo icyo dupfana ni ziriya mbuto papa yashize muri mama nkavuka nta kindi sibyo nta kindi giye mfana na mama nuko yambyaye kabisa wese ubu utarumbiye umuryango nese nakoze iki cyatumye mbarumbira ntago nangirije umutungo wabo sinagirije umutungo wabo nibaze nk'amashuri wize bakurihiyemo ngo wige ngo menye ubwenge amashuri nize sibyo amashuri nize yagize icyamarira ku bwanjye sibyo yagize icyamarira ku bwanjye ubu ngubu namenye inzira injyana Amerika sibyo namenya kuganiriza umunyamerika sibyo namenya kwisabira umugati bro sibyo kandi binyuze mu rurimi ese ubuzasa umugati binyuze muri ibyo bikorwa byawe bitari byiza oya bino bikorwa ntago bino bikorwa mbikora kubera ko bindimo mbikunda ntago mbikora ngo ndikwicuruza yabaza ariko nka mama wawe mu myaka amaze kugira akumva umuhungu we ngo yabaye umutinganyi ebe umuhungu nkawe koko nyine agomba kubimenya none se nigeze mubuza kuba icyo aricyo wese kuki yajyamanye na papa bakambyara ni nk'uko nanjye ngomba gutingana n'umugabo mugenzi wanjye gutubwo biba biryoshye kuko wampaye nka gutera ukumva kugira ngo ubyumve ko biryoshye agusiga utuvuta ukoroha ubundi ukareba uburyo bigenda fresh meze ngo ubeshe numva ngize n'isoni oya ariko reka nkubyize ukuri uriya mugabo ngo hajya ngo bamwita ngo karabo k'imana ahantu ndwanya kubi nimba ari byo bintu bibaho yanga ubutinganyi ejo bundi yaragiye ku itangazamakuru avugira abantu uti uriya ngo uriya mutinganyi ngo ni ipede ngo bazamushyire ku ipoto bamurase ngo bamwambike ipine mu izosi ngo badomeke bacane umuriro ubu se simva amaraso nakavandi
bazabimukoreye se we bakamutwika nawe kwapfu by'umugore ni uhuye n'abantu mu muhanda si cyangwa bakubonye mu biganiro ntibashobora kugukubita cyangwa kuguhora ubuse ninde muntu umfite uburenganzira bwo kubi ubwo se ninde wabitinyuka ndore muzibeshe gusa yewe nta kintu bimbwiye sibyo kandi nakubiye ko wanzwe kuvugwa heze mu ndanye sibyo ariko ubu tuvugana yewe ndatinyitse mutinyitse nta muntu waninyuka nanjye ubwanjye nditinya ni gute umuntu ataninye nanjye ubwanjye nditinya ntabwo ndabasha kwisobanukirwa neza ngo menye uwo ndiwe none wewe umuntu ni wazi unyiniraho utugambo ngo ngo umutinganye ngo ruharwa sibyo buri karuna buri nguni nawe yanzanye ubugore sibyo bavuze ngo umutwe wa Ddumba ngo ni debe bagutokera umusheri banukira umusheri imana ibaze ndagira ngo ubyire mwabagabo uri kabona buri nguni tuzubahane imuzamere nka ziri andaya ziza zimwikundishwaho ngo ziramukunda byahe byo kajya ngo ari mu rukundo na Jacky indese uriya mukobwa afite ibirwara byinshi afite sida afite imitezi zamburujwi afite n'izindi zamuziture afite indwara nyinshi cyane nzabagabo benshi yagiye asambana nabo bakarwara ibirwara ubu bari seashka Ddumba ntuzakora ikosa ryo guhuza imyo n'uriya mukobwa Kuwaseka mukobwa ahuza imyo gute ni ukuri kw'imana gusa ndabisabira gasuku ugira inama bari abantu bashaka kwanduza ibirwara Ddumba nabikwisabiye rwose ugira inama Ddumba ntaza kuri kosa ryo kuba umwanya Ddumba arabayumve Ddumba kuri kw'imana bari abantu babashaka ese kuri Saint Valentin ubu n'amana wari wamugeneye ubuse sha njyari kuva he ko yambeshe ko azaza ntiyaje nari nateguye ururabyo rwiza sibyo nangahe kwaguraga amadorari 500 kwagura amadorari 500 ubwo rurabyo nawe urarwumva ukuntu rumeze gusa ese Ddumba kuko muzi wose kubera akunda indabyo ururabyo buriya ni souvenir ururabyo ni agatako keza kagize urukundo ntago mu byo mu bitakagize urukundo ntago ururabyo rujya ruguramo ariko mu byo nzamutura nzamuha ururabyo nkambika impeta mutubizo ewana mutacinge freshi urikumva ikibazo mbafite nuko hari ahanari bari ku muryango ubu tuvugana ari kuguca inyuma nawe ubu Ddumba ari kubinca inyuma kabisa nicyo kintu kiri kumbabaza ubu ari ku muryango nzasanga bara mu mazi ahubwo se Ddumba uzaza ryari kubu ngubu rwose ndi kwitsyaza rwose ubu ngubu uzasanga ndi ku cyoroshye cy'ubwenge kabisa ku buryo uzasanga nyene nzagukubitira bikakurenga akubaze ibaza umuntu mbanera mu nzozi buri munsi iyo ndyamye ninjoro urarurota namwirotera ese umuntu se inshuro zinga mani urebye nka kabitatu mu cyumweru gatatu mu cyumweru ariyo muntu urota yee ariyo muntu ndota mani utiroteraho ese urumva atari ukwiroteraho nyine kurota umuntu udahari urumva atari ikibazo gikomeye cyane ikibazo gikomeye ariko mu byubahiro byawe Ddumba ndacagusezeranya ko undi ku mutima kandi uri w'ibyifuzo byanjye ndatuma abahisi n'abagenzi nkatuma utunyoni twose mbona cyane ko ibiguruka aribyo byihuta bizakumbwirire yuko ndi ku mutima genda ubatwanasoza ikiganiro so ntacyo bitwaye gusa ndabashimiye cyane kuba twahuye kandi ndakeka ko imana nibishaka tuzakomeza tugahura ngiye ndifuza ko urukundo rwanjye na Ddumba rwagera kure n'abanyamahanga rukamenywa n'isi yose mbifashijwemo umwana amwe kandi nkabifashijwemo n'abandi kandi cyawu Ddumba sinzasiba gufuka abankwere ku rukundo bya nyabyo I love you so much nzayihora mbikwereka I love you so much urakoze cyane